Amandazi. Ariko dada twigisha no kubaka neza. Action. Action. Hi. Hi. Karibu clear. Musuhuze. Ibiciro twabihananuye pe. Ni nk'iby'umuneke. Action. Twegura amafaranga we nako mukire. Boss. Sha we sha yo mafaranga sha. Boss sha. Oya arahari ntugire ikibazo. Amafaranga ikibazo ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Amafaranga. Amafaranga murayabona. Ubu kamera zibyancanze. Ufashe bana. Kuri kamera. Uretse gato. Tutaranzura uyu nawe yicaye mu modoka. Wayisugira ushima. Wowe nta kibazo. Asa wowe cye. Buretse sha. We. Bose wirwana sibyo. Ako shaka. Bose shauri mwiza. Sinapangira rangira. Ujombye igikiye mukobwa. Ni akaboko k'umugabo mugenzi wawe kagukoze. Bagiye. Nana nawe ntudutwara umugabo gutyo. Umenye ko turi koperative. Bata boss. Winjakashaka wakarara. Uzicondico. Twagiye twongeye. Kandi twongeye dukore. Gira vuba. Twongeye dukore. Twagiye. Garuka nyuma gato. Ariko uza agaciro k'ira modoka. Bwana boss. Baravuga nibaza ngiye kuvuga iki? Nari ntegereje kumva to kugira ngo mama ndabikubiye biranga. Dodo kuba boss biragoye. Oya ntabwo tukivangama. Kukubwira ikintu ubizi ko ari iki. Ngakubona Dave ari gukina ngo ngavuye muri office yambaye boda boda. Nakubifiriga neza. Baji. Kululu. Nagutinda gusa. Iri kuva mu ntobe. Ariko tatwaye. Bayigeze mu boss birarindaniye. Ikibazo kiba kiri mu bwonko. Udatekereza ko nari kumbwira imodoka yiwe byonyine. Firinga. Nurawo ngubwe we. Uzishiye mbaye. Jogo nanjye kwakira kubazo bari bazo irari biri kungura. Boss na ngiye nyine mbikumenyesheje kugira ngo ntiyagira n'ikindi kibazo kivukamo utabamagara ngo mukine imodoka mwishe ko imodoka yabuze tujye kuyihiga. Wajya kwica process zo kujya wenda kuri ribo kubabwira ko bashobora kugira. Seka byarangira. Ariko nawe ngwidashaka guseka. Twagiye uri guseka. Oya ni wowe ushaka guseka. Ndimo ndavuga. Okay, ni turebe muza guseka bwa mbere. Reka madamu yagiye kubaza kuri boutique arebe nimba bamenye ukuntu yasohotse. Kugira ngo bitabe. Ako bareka kawe pe tukamutuba pe. Nyine ngiye gukora. Ashyira kuri Instagram. Umusatsi uri kuva uruhara rw'ubucucu gusa. Subiza. Twagiye. Bibe birarangiye mbe ndakumbye gutyo. Oya, tutange ikirego nyine turebe ko basi bakora iperereza hakiri kare. Okay, ntacyo ariko mva nkubwira. Twagiye neza n'icyo ngiye kubabwira. Twagasuzugura. Banza unyumve neza, urumva? Ndagira ngo nitujyane kuri RIB. Mureke nje guheha akana kaje kwishuri. Mumva mbereke nkuramo ikoti. Ibi ni ibiki kuri mugabo? Nkuramo ikoti. Yemeye gukora isuku bose. Kanzi. Nta mafaranga washize mu ibere. Ko mwatsizwa muraturya muri babiri mubaye batatu. Mitso. Ninde wazanye igitekerezo cyo gufata imodoka yanjye akayivana aha ngaha akayijyana? Ntabwo ari iyanyu. Bose ntabwo nzi imodoka ngewe. Nari ntegereje gukoropa nkateka nanatetse. Ati uzi ko yama ibya bishyimbo byagaze noneho bose. Mana we. Mana we, kiramani we, Twagiye, twagiye, twagiye. Patirisi yanjye ivuyemo we. Cyonzi cyo cyonzi nyagukoresha robo. Sasa ntabwo wakubise kira pe. Umugabo n'umwe n'ababyeyi. Twagiye. Ati nanjye nari ndi kumva iyi wese yakagombye kuba irimo tuwarete muri salo. Singo ureba nkaha ukatiye nkaha zamura ukuguru. Oya komeza uzane kuzane hejuru ariko. Dukore. Yesu we. Uracyavuga ibyo bakiriya ni ibintu turuzi. Izi nki nzimenyereye mu buriri. Chati. Let's go, let's go. Niho badukubitira ubushyingo. No, arakaboro. Arakaboro ndebye inyambo gutya mu akantu ko kuvuga ndi. Yesu. Nita muvugira. Uyu. Wewe. Nagiye kumera nk'uwataye ubwonko. Nawe reka tumucyure tumuvane mu buzima. No kuza kumaka. Bagufashe. Bagufashe ntawe uraciki. Nturiruka. Twagiye. Iyo baga kuba kitari burangiye. Imbere indangamirwa kuko nanabomoye njyewe. Ntigeze mbomora kuko. Yo. Wari ugufata isaha Numvise ko nta kibazo kuvuga uhita ucicika sana ukurikira utangira n'ibyigo twagiye no kubishana abagabo turatuzamo twagiye man cari twagiye bisatse muri position yeyi isore yakagizemo nanjye kwibwira ubwoba man nawe mwagiye kwigurira indaya. Ababaye. Ababaye yado. Mitsu. Yambona ubu buzima tubayemo mwana wanjye. Ndinje ndi kuvuga ikinyarwanda ibyo ari kuvuga ari kukubwira ngo buriya ngo imodoka yitwaye ku bushake. Boss arabe. Kama buzima. Twagiye. Zadrine ubwo ufite n'ubwe. No nyambo we. Ariko kazi winjiye murabona uzakabasha. No. Haraboro. Hanyuma mwandayamo. Nukuri kw'Imana nge niga primaire. Primaire. Niga mu wa gatatu primaire muri primaire. Ubusanzwe ngende umuvuga butumwa wa mubyeyi. Ntumbone inama gutya ngo gusura ndarimo. Unyitiranye n'izindi. Ntabiri hano duhita tuyuburayo. Twagera. Twakomeje. Ahubwo nibyo ari gushaka gusobanura ari kuvuga ngo imodoka yitwaye ku bushake. Ndakwiyamiza. Ndakwiyamiza nyoko. Ngeza kwiyamiza. Mwamaze kubikiranya. Undebere. Ntabwo twari kumwe. Iwe. Kubwoba kandi. Kibe utazaga muri kiri kumva. Wajyaga. Papa. Bagiye. Igo. Gukurikira. Kuri yavunitse ashobora kuba yarasimbutse mu gipangu cyo kwishuri akaguruka akavunika. Namuherekeje. Hari ikintu mubajije? Cyane nakiri no kubivuga giseka cyasetse. Twagiye. Ngo yamerekeje sha umushi. Karame iguyikwe. Reka nicara hariya. Hano ndi kubigendera mama. Naretse nkigira hariya. Ibyo twagiye. Karame. Ako kantu ntugakanda cyane urabuhujije umwuka gwinjira no gusohoka noneho mite mpfa. Urukumva? Okay, komeza ukande.